ubuhamya bw'umubyeyi wabwiwe ko umwana we atwite akamuhata ubugari. Pelagie Nyiramajyambere wo mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu n'umubyeyi we n'ikibazo cyo kudashobora kwakira inkuru yamubwiraga ko umwana we mukobwa wari ugeze mu gihe cy'ubwangavu atwite agahitamo kujya amugaburira ngo ubugari gusa. N'ubuhamya uyu mubyeyi atangiye mu ihuriro ry'urubyiruko kuri wa gatanu mu kiganiro cyagarukaga ku cyo umubyeyi ashobora gukora mu gufasha urubyiruko gufata ibyemezo bizima ku buzima bwiza bw'imyororokere. Mbere y'uko uyu mubyeyi Nyiramajyambere avuga yuko yahase umwana we ubugari igihe yari atwite, yatangiye avuga yuko ngo mu gihe cyabo babyiruka batigeze bagira amahirwe yo kuganirizwa n'ababyeyi babo, kuko mu muco nyarwanda hatabagaho kuganiriza abana babereka uko imikurire yabo bagombaga kuyikurikirana, kuko umwana iyo yabaga amaze kuba umwangavu bamuteguriraga urushako akigishwa uko agomba kugira isuku kubana n'umugabo n'abagize umuryango wo ku mugabo. Ati nanjye nakuriye muri ibyo, hanyuma nza gushaka ndabyara ngira ibyago umugabo wanjye arapfa, nasigaranye inshingano zo kurera abana njyenyine. Nanjye nari nzi ko kurera abana ari uko bashakira ikibatunga, imyenda n'amafaranga y'ishuri, nta kindi rwose nari nzi. Muri urwo rugendo rero nari mfite umwana w'umukobwa wigaga mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye, yahise atwara inda ariko sinabimenye. Kugira ngo bimenyemo gake nangire kubikeka yaraciraguraga, nza kumubwira ni wijya uncira iruhande akanyihorera. Umwana yakomeje kuba muri ubwo buzima, nyina akajya mu maza niba twite, maze undi akamwihorera kugeza igihe abibwiwe n'umukobwa w'inshuti y'umwana we. Ati naguye mu kantu ntibishoboka, ataratwite. Nahise mpinduka nk'igikoko, nta kundi kuvugana n'uwo muntu. Naragiye ngeze mu rugo naramutombokeye cyane ndamutuka nti usebeje umuryango, nanjye uransebeje, ntabwo ngo ushake iruhande rwanjye. Ubwo arakomeza arandika ndakomeza, none numva birandenze neza kuvuga ko nariraga umwana bashakira icyo kurya, nge nzi ko ndimo kurera akagenda agatwite kandi ntanabimbwire. Yungama ati ubwo nageze aho nkajya mpaha ubugari gusa kandi ataburya, nanjye ndavuga ndaguhata ubugari uburyo cyangwa se ubureke, cyangwa se usanga umugabo waguteye yunda maze kubumuhata koko ntabwo yaburyaga, abandi bana bakaburya ariko ye ntaburye. Nkavuga nisanga uwaguteye yunda ajye kugaburira ibyo ushaka, mba umubyeyi mubi pe. Aya makuru ngo aje kumenywa n'abajyanama b'ubuzima baje kumuhamagara maze bakamuganiriza, bamusaba kujya kwitabira ibiganiro by'abiteganyirijwe ababyeyi bahuye n'ibyo bibazo. Abyitabiriye ngasanga abandi benshi abona ko atari wenyine, ngo baganirijwe n'abari baturutse mu muryango Imbuto Foundation, babahumurije bakabasaba kwihangana no kumva abana ngo kubyumva byarananiye, ariko bakomeza kubaganiriza bahabwa n'imikoro itandukanye ibibumvisha, irimo no guhabwa ibitabo byanditsemo tuganire mwana wanjye, ari nacyo cyamufashije no gutuma abyumva. Byarangiye asabye imbabazi ababyeyi kuri imyitwarire mibi yagize ku mwana we, ariko agira inama ababyeyi kujya bumva abana babo ibyo banyuramo byose. Aragira ati nanjye byarambabaje iyo nibutse ko umwana wanjye namuhase ubugari muzanga aratwite, nyamara ubugari nta nicyo bwari kumumarira. Ndabyibuka mbumuhamaze akanga kuburya akicwa n'inzara, nyamara barimo nabe n'amasaza be bakaburya. Ibyo mbyibutse rwose nanjye birambabaza. Ibi byatumye ngira ababyeyi bose inama mbabwira kujya bumva abana babo. Ikibazo cyose umwana ashobora kugira rwose aba ari umwana wawe, nimukamutererane. Ubundi se umwana iyo umutereranye utekereza yuko abapfuye, isaha ku isaje cyangwa se ejo bundi muzahora yetse wa mwana n'ubundi wangaga yuko azabyara, kandi numubona bayeho mu buzima bubara amaraso yawe ndabizi bizakubabaza. Ikiza rero no kwita ku mwana, kuko isaha ku isaha ibibazo biza bitunguranye. Ngaye nguko rero ubu ngubu n'ubuhamya bwatanzwe n'uwitwa Pelagie Nyiramajyambere wo mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu. Iyi ni isoko y'amakuru, nawe nge bagezweho nitwa Mwinyabari Obedi nk'uko bisanzwe. Obi Time News.